Iyi ni radiyo Kwizera, radiyo ivugabutumwa ku isi yose, ni radiyo ya Gikristo igamije ko abantu bo ku isi yose bamenya Yesu Kristo, bizera Yesu Kristo, bubaha Yesu Kristo kandi bakunda Yesu Kristo. Radiyo Kwizera ivugira muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Nzayivuga ineza yawe mwami, aho nzaba ndi hose, mu mahanga no mu batakuzi, iyo neza nzayivuga. Nzavuga kugira neza kwawe yo, aho nzaba ndi hose, mu mahanga no mu batakuzi, iyo neza nzayiririmba. Nzavuga iyo neza, nzavuga iyo neza, nzavuga iyo neza iriho. Sizaceceka kandi sizakuza kwamamaza iyo neza yangiriye. Nzavuga iyo neza mu bakomeye bose, nzayiririmba iyo neza. Sizaceceka kwamamaza iyo neza, nzavuga iyo neza yangiriye. Umutima wanjye wuzuye indirimbo nyinshi zo gushima ibyo wankoreye. Hari n'ituro mfite ryo gutura, akira umutima utegeke umutima wanjye wuzuye indirimbo nyinshi zo gushima ibyo wankoreye. Hari n'ituro ryo kugutura, uhaye umutima utegeke. Nzayivuga, nzayivuga ineza yawe, ineza yawe. Nzavuga imirimo wakoze, nzavuga imirimo wakoze. Iyo neza nzayivuga, nzavuga iyo neza, nzayivuga ineza yawe, imirimo ikomeye mu buzima bwanjye, aho nzaba ndi hose. Mu mahanga no mu batakuzi, iyo neza nzayivuga, iyo neza nzayivuga. Nzavuga iyo neza, nzavuga iyo neza, nzavuga iyo neza yangiriye. Nzavuga iyo neza, nzavuga iyo neza, oya sizaceceka iriho. Nzavuga, nzayiririmba,
abakurikiye ibiganiro bya radiyo kwizera, tubahaye ikaze mu ijambo ry'Imana kandi turabifuriza imigisha iva ku Mana. Tugiye gufatanya kumva ijambo ry'Imana, tugiye kugira ibihe byiza twumva ijambo ry'Imana. Nk'uko bimenyerewe buri wa gatandatu saa 7 z'ijoro hano muri Amerika, tutangira gahunda y'ijambo ry'Imana. Ubwo ngubwo bari ku cyumweru muri Afurika mu gitondo saa 1. Tugiye gufatanya ijambo ry'Imana n'ubundi nk'uko bisanzwe. Tugiye kugira ibihe byiza twumva icyo Imana idutangariza. Twababwiye nyine kuva bitangira ko Imana yadushyize ku mutima kuvuga ku bwoko bw'Imana, ubwoko bw'Abisirayeli. Twahereye kuri Aburahamu kuko ari we mu by'ukuri niwe tangiriro ry'uburyo bwo gucungura abantu, kuko niwe Imana yashimye ko yakomokwaho n'ubwoko bw'Imana, bityo kandi akaba na sekuruza w'abizera bose. Ubwo Aburahamu ni umuntu ufite isano ikomeye n'ijambo ry'Imana tuba tuvuga bijyanye no kwizera, kuko hatabayeho kwizera Imana mu izina rya Yesu nta gakiza kaboneka. Ubwo Aburahamu nyine nk'uko mubizi yabyaye Isaka abyara Yakobo aza guhindurirwa izina yitwa Isirayeli. Noneho abamukomokaho bose kuri Isirayeli bitwa Abisirayeli nyine. Ubwo abo ngabo nyine nibo byakomeje nyine uko byagiye bikurikirana. Haza kuzamo Dawidi, haza kuzamo noneho na Yesu avuka nyine muri ubwo buryo bwo gukurikirana gutyo. Hanyuma nyine Yesu muzi ko ari we uduha agakiza nyine binyuze mu maraso ye yamennye ku musaraba Golgotha. Nabwo twibuka nyine Pasika muri iyi minsi, kuko yarapfuye, kuko Yesu yarapfuye abambwe, bamuhoye ibyaha by'abantu mu by'ukuri. Nubwo bamubambye ko nta cyaha na kimwe yari afite, ariko yemeye gupfa urupfu rubi cyane kugira ngo acungure abantu bose bo ku isi, noneho abamwizeye bose babona agakiza k'Imana. Ari nayo mpamvu nyine ubona tuba tuvuga Yesu twishimye tumushima cyane, ko Yesu ni umugabo. Yesu ni umugabo ukomeye cyane twubaha, ari mu mateka rwose, kandi tuzamwubaha iteka kugeza iteka ryose, kuko yakoze umurimo ukomeye. Iyo Yesu atabaho ntabwo tuba dufite ibyiringiro by'igihe kizaza. Nubwo turi mu guca mu bihe bikomeye by'icyorezo, ariko iyo twibutse ko dufite Yesu twumva tudahungabanye, twumva dukomeye, kuko Yesu arahari. Yesu iyo tumwumva, iyo tumuvuga, iyo tumwibutse, twumva ibindi byose ari bitoya nubwo bituzunguza, ariko iyo twibutse Yesu twumva dukomeye, ko twumva yuko bitazakomeza gutya, hari igihe bizaba byiza. Bene data, ntucike intege iyo twumva imibare y'abantu bari gupfa hirya no hino. Usanga ari ibintu koko biteye ubwoba, ariko nubwo biteye ubwoba bwose dufite ibyiringiro yuko ibihe bitazakomeza kuba bitya. Hari igihe tuzanezerwa tutari mu bibazo, nta byorezo, nta mpfu, nta matangazo mabi, nta mibare iteye ubwoba twumva. Ubwo niyo mpamvu dufite ibyiringiro bene data, dushikame kuri Yesu, kandi mu kumwizera gutyo nk'uko yaducunguye twizera ko n'ibibazo yabituvanamo. Niyo mpamvu tumuvuga, tukamuvuga ibigwi, tukavuga gukomera kwe, tukavuga ubutabazi bwe, nk'uko yadutabaye akajya ku musaraba akabambwa. N'ubu yadutabara, kuko nta nubwo bimusaba kubambwa, byo ni ijambo rimwe yavuga gusa ibintu bigakemuka. Ubwo dukomeze tumwinginge hirya no hino ku isi, wowe wumva ijambo ry'Imana, dufatanye twinginge umwami wacu Yesu. Arahagije, yahagarika iki cyorezo rwose. Dukomeze tumwinginge, karindiriye ni uyizi, igihe yabikora ni ukizi, ariko hamwe no kwinginga hari n'igihe yakwigiza hino
ukabona adukemurira ikibazo bidatinze. Ubwo rero tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana nk'uko bisanzwe tuvuga ku Bisirayeli, ariko n'ubundi tugenda twibuka ko Yesu afite uruhare runini cyane mu ijambo tuba tuvuga, kuko Bibiliya yose uhereye mu itangiriro kugeza ku byahishuwe burya ishingiye kuri Yesu. Yesu niwe mutima wa Bibiliya, nta wasoma ntamwe muri Bibiliya wibwira ko utamuvuzemo, azamo byanze bikunze, keretse abafite yenda ubushake bwo kutashaka kubyumva no kubimenya. Ariko Yesu aho usomye hose muri Bibiliya burya ubu mukomozaho mu buryo ubu n'ubu. Reka rero nsabe umukozi w'Imana asenge, hanyuma tubone gutangira mu izina rya Yesu. Kadusenga Imana. Mwami Imana yacu, uyu ni wa mwanya mwiza w'ijambo ryawe, uyu ni umwanya dukunda, umwanya twishimira, ni umwanya mu by'ukuri duha agaciro, kuko uyu mwanya urakomeye. Uyu mwanya urakomeye Mwami, kuko ijambo ryawe rirakomeye, ijambo ryawe turaryubaha, ijambo ryawe rifite imbaraga, ijambo ryawe rirakomeye. Niyo mpamvu Mwami iyo tuje muri uyu mwanya tuzamo duciye bugufi, mbere na mbere Mana dusaba kugira ngo ubanze utwereze uyu murimo tuba tugiye gukora, kuko ni umurimo twubaha, ni umurimo duha agaciro. Ni nayo mpamvu tugomba kwinjiramo uko twishakiye, uko twiboneye, tubanza guca bugufi tukemera ko turi abanyabyaha Mwami, tugagusaba imbabazi ngo amaraso yamenekeye ku musaraba Golgotha Yesu abanze tweza dutunganya, dukureho ubwandu bwose umwanzi aba yaradushyizeho Mana, kugira ngo twinjire muri uyu murimo utwishimira, twejejwe nawe. Nuko rero urakoze Mana kutubabarira. Ukimara kutweza rero turaguhamagaye muri iki cyicaro, uzubane natwe Mwami kuri izi gahunda kuri radio Kwizera, kugira ngo Mana ibivugwa byose bibe biyobowe nawe Yesu, ndetse abari wovuga kandi usobanura ijambo ryawe, twebwe tukubera ibikoresho, utunyuzemo icyo ushaka kubwira ubwoko bwawe Mwami, kugira ngo ubwoko bwawe bwumve icyo uri kubabwira muri iki gihe cya none, kubera ko ijambo ryawe ni ryiza, ijambo ryawe ni ukuri, ijambo ryawe turarikeneye, ijambo ryawe ni ibyo kurya by'ubugingo, nibyo ridutunga. Ijambo ryawe ritabayeho abantu babyigenge bakora ibyo bishakiye, ariko ijambo ryawe niryo rituyobora, ijambo ryawe nitabaza, niryo ritumurikira. Abemeye bakamurikirwa naryo, abemeye bakagenda mu bushake bwaryo, abemeye bagakora icyo rishaka, abo nibo banyamahirwe. Abo nibo banyamahirwe, kuko niba ushaka, niba ukunda abagendera mu ijambo ryawe. Ubwo rero turasabye Mwami kugira ngo ijambo ry'uyu munsi rigire aho ridukuragiye naho ridushyitsa Mana, tugira icyo twunguka, mu buryo bw'umwuka, kuko ijambo rye nicyo ribereyeho, ni ukutwigisha no kutwungura, kutwongeramo ubwenge. Ubwo ndingize kugira ngo ijambo ry'uyu munsi rigire icyo rifasha ubugingo bwa benshi Mwami Yesu Kristo. No muri ibi bihe turimo Mana, benshi bari mu ngo ndetse batagira aho bajya, ijambo ryawe ryabafasha, ijambo ryawe ryabafasha, ijambo ryawe ryababera ibyo kurya, ijambo ryawe ryabayobora. Ndinginze rero kugira ngo urikundisha abantu bakundisha ijambo ryawe, bakundishe kumva ijambo ryawe Mwami, bakundisha ibyawe, kuko uri Imana, uriho urakomeye, ni wowe ufite urufunguzo rwa byose Mwami Yesu Kristo. N'ibi bihe turi gucamo ni wowe ufite urufunguzo rwabyo, ni wowe uzahagarika iki cyorezo Mwami, abantu bakongera bakagira amahoro. Ni nayo mpamvu Mwami natwe dukomeje kugukorera, dukomeje kukuvugira, kuko tuzi kuriho kandi ushobora byose. Ubwo rero ndinginze kugira ngo nukuri abantu bumva ijambo ryawe babikunze, ndetse bagukunde kurushaho Mana. Tera inzara n'inyota mu mitima y'abantu, bagukunde kurushaho, bakunde ijambo ryawe Mana, bakunde kwihana, bakunde kuguhindukirira Mana, kuko ni wowe Mwami ufite urufunguzo rw'ibihe turi gucamo. Urakoze Mana yacu, duciye bugufi rero, tuguhaye icyicaro muri uyu mwanya, ngwino ugaragare nk'Imana, twebwe ducishwe bugufi, icyubahiro cyose kibi cyawe, byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. Imana ibimigisha, urakoze senga. Imana ibimigisha. Tugiye gutangira kumva ijambo ry'Imana, ariko reka mbanze nkomeze abantu badukurikiye. Ndagira ngo mukomeze mwizere Umwami Yesu, ndagira ngo mwumve ko mufite uburinzi. Imana mu izina rya Yesu ishobora kukurinda mwene data, ntuwandure iki cyorezo, birashoboka rwose mu izina rya Yesu. Ndasaba Imana kugira ngo ibarinde mwese, wowe twumva Imana ikurinde n'umuryango wawe, rwose ntuzafatwa n'iki cyorezo. Kandi abagize ibyago bagafatwa n'iki cyorezo, nabo ndabasabiye mu izina rya Yesu kugira ngo Imana yongere bahe uburyo bwo guhumeka bwiza busanzwe,
imana mu izina rya Yesu ibahe guhumeka neza, ibakize. Wowe wafashwe turagusabiye mu izina rya Yesu ngo ukire, kandi akira gukira mu izina rya Yesu, byizere gutyo mu izina rya Yesu. Muri rusange rero turihanganisha n'abandi bose bagize ibyago, abatakaje ababo. Imana ikomeze ibakomeze, kandi mwumve yuko imbere yacu ari heza. Ntabwo ibihe bizakomeza bimeze gutya, hari igihe tuzanezerwa nta byorezo, nta bibazo, turi mu munezero udashira. Rero tubitegure nyine twakira Yesu mu bugingo bwacu, twihana ibyaha, bityo kugira ngo imbere yacu tuzagire imibereho myiza, turi mu bwami bw'Imana mu ijuru, aho tuzahora twishimye iteka ryose. Ubwo rero mwese muri rusange Imana ibagirire neza, kandi mukomere, ntimukuke umutima, mukomere rwose, igikuba nticyacitse, mwihangana. Yesu aracyakora kandi akwitayeho mwene data, akuzi mu izina, humura nta kizakubaho atabyemeye. Niyo mpamvu tugushinganishije mu maraso ya Yesu kugira ngo urindwe mu izina rya Yesu. Reka rero dusabe umukozi w'Imana asome ijambo ry'Imana uyu munsi. Tugiye gusoma n'ubundi gice kimwe nk'uko bisanzwe, agiye kutubwira hariho anasome mu izina rya Yesu. Uyu munsi tugeze ku gice cya 22 cyo mu Balewi, nicyo dusoma. Gifite imitwe 3. Reka tuhasome mu izina rya Yesu. Abalewi 22. Umutwe wa mbere: umutambyi ntakwiriye kurya ku byera ahumanye. Uwiteka abwira Mose ati, bwira Aroni n'abana be bitandukanye n'ibyera Abayisiraheli banyereza, be gusuzuguza izina ryanjye ryera, ndi Uwiteka. Ubabwira uti, umuntu wese wo mu rubyaro rwanyu mu bihe byanyu byose uzegera ibyera Abayisiraheli bereje Uwiteka agihumanye, uwo muntu azakurweho ave imbere yanjye, ndi Uwiteka. Umuntu wese wo mu rubyaro rwa Aroni ubembye cyangwa uninda ntarye ku byera atarahumanuka, kandi ukoze ku muntu wese cyangwa ku kintu cyose cyahumanijwe n'intumbi, cyangwa ku muntu uvuwemo n'intangazi, cyangwa ukoze ku gikururuka cyose cyamuhumanya, cyangwa ku muntu wamuhumanisha guhumana ku buryo bwose, ukoze ku bimeze bityo azaba ahumanye ageze nimugoroba, ntakarye ku byera ariko yiyuhagire. Izuba nirirenga azaba ahumanutse, abone kurya ku byera, kuko ari ibyo kurya bye. Intumbi n'ikirira ntakabirye ngo abyiyandurishe, ndi Uwiteka. Nicyo gituma bakwiriye kwitondera umurimo nabarindishije, kugira ngo utabazanira icyaha ukabicisha, kuko bawononye, ndi Uwiteka ubeza. Undi mutwe: amategeko y'abatari abatambyi barya ku byera. Utari uwo mu batambyi ntakarye ku cyera. Umushyitsi wo mu nzu y'umutambyi cyangwa umukorera ibihembo ntibakarye ku cyera. Ariko umutambyi nagura umuntu ifeza, uwo ajye akiryaho, n'abavukiye mu rugo rwe bajye barya ku byo kurya bye. Kandi umukobwa w'umutambyi narongorwa n'utari uwo mu batambyi ntakarye ku byera byatuwe bikererezwa. Ariko umukobwa w'umutambyi niba ari umupfakazi cyangwa yarasenzwe ntagire umwana, akaba gishubaziko, agasubira mu nzu ya se nk'uko yari ari mu bwana bwe, ajye arya ku byo kurya bya se, ariko ntihakagire utari uwo mu batambyi ubiryaho. Umuntu narya ku cyera
atabizi, arihe umutambyi ikingana n'icyera yariye, yongereho igice cyacyo cya 5. kandi abatambyi ntibakonone ibyera byatuwe n'Abayisiraheli ibyo bereje Uwiteka, ngo babashyirisheho gukiranirwa kuzana urubanza nibarya ibyera byabo, kuko ndi Uwiteka ubeza. Undi mutwe, inenge ziburisha amatungo gutambwa. Uwiteka abwira Mose ati, bwira Aroni n'abana be n'Abayisiraheli bose uti, umuntu wo mu nzu ya Isiraheli wese cyangwa wo mu banyamahanga babasuhukiyemo uzatambira Uwiteka igitambo cyo koswa, naho waba umuhigo ahigura cyangwa ari icyatambishwa n'umutima ukunze, azende ikimasa cyangwa isekurume y'intama cyangwa ihene kidafite inenge kugira ngo yemerwe. Ariko igifite inenge cyose ntimukagitambe, kuko kizababera igitambo kitakwemerwa. kandi umuntu wese natambira igitambo cy'uko ari amahoro ngo ahigwe umuhigo cyangwa agitambishwa n'umutima ukunze, naho cyaba icyo mu bushyo cyangwa icyo mu mikumbi, gitungane rwose kibone kwemerwa, ntihakagire inenge ikibaho. Impumyi cyangwa ikivune cyangwa ikivuyeho urugingo cyangwa ikirwaye ibisebe cyangwa ikirwaye ibisa n'ubuheri n'ibikoko, ntimukagitambire Uwiteka. ntimukabigire ibitambo bitambirwa Uwiteka bigakongorwa n'umuriro ku gicaniro. Ikimasa cyangwa umwana w'intama gifite urugingo rw'ikirenga cyangwa rugufi, wemererwa kugitambishwa n'umutima ukunze, ariko ntikizemerwa ngo ugihuguze umuhigo. Igifite amabya yahombanye cyangwa yamenetse cyangwa yajanjaguritse cyangwa yashahuwe, ntimukagitambire Uwiteka. Ntimuzagenzereze mutyo mu gihugu cyanyu. No ku munyamahanga ntimukemere ikimeze gityo cyose ngo mugitambeho ibyo kurya by'Imana yanyu, kuko ubusembwa bwabyo bubiriho bifite inenge, ntibyababera ibitambo byemerwa. Undi mutwe, andi mategeko y'ibitambo. Uwiteka abwira Mose ati, inka cyangwa intama cyangwa ihene nivuka ijye yonkeshwa iminsi 7 uhereye ku munsi wa 8, izemerwa ko itambirwa Uwiteka igakongorwa n'umuriro. Naho yaba inka cyangwa intama, ntimukazibagane n'izazo ku munsi umwe. Kandi nimutambira Uwiteka igitambo cy'ishimwe, mujye mugitamba uburyo butuma mwemerwa. Ku munsi cyatambiweho aba ari wo mukirya, ntimukagire icyo musigaza ngo kirare, ndi Uwiteka. Nuko mujye mwitondera amategeko yanjye muyumvire, ndi Uwiteka. Ntimugasuzuguze izina ryanjye ryera, kugira ngo nerezwe hagati mu Bisiraheli, ndi Uwiteka ubeza, wabakuye mu gihugu cya Egiputa kuba Imana yanyu, ndi Uwiteka. Amen, amen. Amen. Mbega amagambo akomeye. Aya magambo dusomewe, urebye igice cyose cyose kuri ku murongo wa 1 kugeza 33, iki gice nyine cya 22 cy'Abalewi, turabona ko hari amategeko y'inyongera, mbese ajyanye no ko
abatambyi bakwiye gukurikiza ibyo Imana yavugaga mu buryo budasanzwe, kandi Uwiteka akavuga yuko ayo mategeko naramuka yishwe cyangwa se batabikurikije abatambyi, uzaba abikoze azavanwa mu bandi, ngo ni ugupfa. Bikaba byerekana ko mbese abatambyi nubwo bafite umwanya ukomeye, ariko nabo bafite inshingano zikomeye, amabwiriza abasaba kwigengesera cyane kugira ngo batanapfa. Rero usomye ku murongo wa 3 hasoma tukumva icyo bavuga. 3 ubabwira uti umuntu wese wo mu rubyaro rwanyu mu bihe byanyu byose uzegera ibyera Abayisiraheli bereje Uwiteka agihumanye, uwo muntu azakurweho abe imbere yanjye. Uwiteka azakurweho azi imbere yanjye, no gupfa nyine ubwo. Mbese Uwiteka nta mishinyiko da. Uwiteka nyine iyo umuntu amusuzuguye no gupfa. Erega buriya Yesu yapfuye mu mwanya wacu, ubwo twagomba kuba dupfa buri munsi. Ariko Yesu yapfuye inshuro imwe kugira ngo iki gihano cyo gupfa buri kanya kiveho. Yesu yakemeye ikibazo gikomeye cyane, tugiye tumushimira cyane cyane. Ku murongo wa 4 turabona ko bavuga ibijyanye n'ibibembe. Wahasoma. Umuntu wese wo mu rubyaro rwa Aroni ubembye cyangwa uninda ntarye ku byera atarahumanuka, kandi ukoze ku muntu wese cyangwa ku kintu cyose cyahumanijwe n'intumbi, cyangwa ku muntu uvuwemo n'intanga ze, cyangwa ukoze ku kikururuka cyose cyahumanya, cyangwa ku muntu wamuhumanisha guhumana k'uburyo bwose, ukoze ku bimeze bityo azaba ahumanye ageze nimugoroba, ntakajye ku byera ariko yiyuhagire. Murakoze cyane. Urumva umuntu wese wo mu rubyaro rwa Aroni ubembye, urumva no kubemba nta nubwo umuntu wabyikururiye biba byamujeho nyine, ariko umuntu ubembye uninda, abo bantu twize no kubavugaho mu gihe cyashize. No uvuga ngo umuntu ubembye cyangwa se umugabo uninda, ndumva hanenda abagabo, abo ngabo ntabwo bagomba kurya ku byera by'Uwiteka atarahumanuka. Agomba kubanza agahumanuka akabona kurya ku byera by'Uwiteka. Kandi Uwiteka akavuga ko badakwiye rwose no gukora ku kintu cyose gihumanijwe n'intumbi. Intumbi Imana yafitaga nk'aho ari ikintu gihumanye, mu by'ukuri nyine ikintu kizima n'intumbi biratandukanye. Ndetse Uwiteka akavuga ngo n'uvuwemo n'intanga ze ubu nawe yaribujijwe, n'ibindi. Aya magambo n'amagambo yerekana ko Uwiteka yari akomeye ku cyubahiro cye cyane, ku buryo atihanganiraga n'abagize ibyago bakaba bafite ubusembwa ubu n'ubu, nabo bagomba kuba bahejwe kugeza igihe babanje guhumanukira. Ndetse urabona ku murongo wa 5 harazamo uwa 5 yenda wahasoma. 5 nahasomye. Cyangwa ukoze ku gikururuka cyose cyahumanya. Urumva n'uvuga ngo no gukora ku kintu cyose gikururuka byabaga ari ibintu mbese bihumanije umuntu ubikozeho. Ibintu by'ubusembwa byabaga ari byinshi. Mbese Uwiteka akavuga ngo cyangwa ku muntu wahumani, cyangwa ku muntu wahumanisha guhumana k'uburyo bwose. Urumva guhumana k'uburyo bwose harimo ibintu byinshi cyane. Ni ukuvuga ngo abantu bagomba kuba ari abantu badafite inenge habe na gatoya. Ibi ngibi biraganisha uko Uwiteka dushaka nyine mu buryo bw'umwuka. Ni uku nguku. Ushobora kuba udakora icyaha iki n'iki, ariko ukora ikindi. Abantu ntabwo bakora ibyaha bimwe byanze bikunze. Ni ukuvuga ngo icyaha icyo ari cyo cyose Imana igifata nk'ikiguhumanije. Umuntu akwiye kwisuzuma. Hari n'utwara twita ngo twa duto nko kugira mbese hari ibyaha byo mu mutima, kugira ishyari, kugira akajinya, kugira inzika, wumva kugira umujinya, ishyari. Ibintu nk'ibyo ngibyo byose ni ibintu bihumanya mu buryo bw'umwuka bw'Imana yabibonye, biba bihumanya umuntu bifite. Nyaboneka twisuzume
mu gihe cya none igihe turimo nk'iki ngiki imana igiye itwitegereza isange nta tudahumanye kuko hari ibyo abantu batabona ariko imana yo ibona. Ku murongo wa 9 aravuga ngo nicyo gituma bakwiriye kwitondera umurimo nabarindishije kugira ngo utabazanira icyaha ukabicisha kuko bawononye nduwiteka ubeza. Amen. Urumva abakozi b'Imana bari guhabwa itegeko hano, harimo no kugirwa inama ngo abakozi b'Imana bakwiriye kwitondera umurimo Imana yabarindishije, urumva, kugira ngo utabazanira icyaha ukabicisha. Urumva ngo umutambyi cyangwa umukozi w'Imana hari ikintu yakora kikamwicisha. Yego. Yenda utari umukozi w'Imana kikaba kitanamwicisha. Ariko Uwiteka ari kuvuga ngo kubera umurimo barindishijwe, nuba abakozi b'Imana nyaboneka tube maso, ibyo twarindishijwe bishobora kutubera umugisha cyangwa bikadukoraho. Yego. Bitewe n'ukuntu twabyitwayemo. Ngo nicyo gituma bakwiriye kwitondera umurimo nabarindishije. Kubera ko Imana yakurindishije umurimo uyu n'uyu, kandi umurimo w'Imana ga si ubupasitoro gusa, tuvuge mu itorero abadiyakoni, abayobozi b'ibyumba, abayobozi b'amakorali, abayobozi b'abategarugori, abayobozi b'urubyiruko, yose ni imirimo twarindishijwe. Ngo nicyo gituma bakwiriye kwitondera umurimo nabarindishije kugira ngo utabazanira icyaha. Ushobora kuba uri muri korali ariko uzanamo ibibazo kandi uri umuyobozi wayo, ukaba watuma Imana iguhana kuko bibonye nk'icyaha nyine ngo bikaba byanakwicisha. Hari ibyaha abayobozi bakora bikaba byabicisha. Byavugaga iki gihe ariko nta wavuga ko yenda n'iki gihe ntabwo bihanye cyane yenda, ariko Uwiteka aracyahana n'ubundi mu buryo ubu n'ubu, kuko Uwiteka aravuga ngo nkubita iminyafu abo nemera bose ko ari abana b'Imana. Uwo nese uwo munyafu wageze ngo umunyafu ni bombo umuntu aba yunguta. Umunyafu ni umunyafu nyine, ntabwo Imana ivuze igikoni kinini gikubitwa nk'ibisambo, ariko umunyafu se wamenya ari umunyafu w'Uwiteka se wagira ngo kiba byoroshye byo. Ariko mbese ngo nkubita ibinyafu abo nemera bose ko ari abana b'Imana. Tube maso, abakozi b'Imana babe maso, kuko uyu murongo numvise nawe uvugaho, kamusubiremo tukomeza nyine ngo nicyo gituma abakozi b'Imana nyine, nicyo gituma bakwiriye kwitondera umurimo nabarindishije kugira ngo utabazanira icyaha ukabicisha kuko bawononye. Konona umurimo w'Imana ku mukozi w'Imana bishobora kumuzanira icyaha cyamwicisha. Aha niko biri mu kuvugwa. Umutwe ukurikiyeho uravuga amategeko y'abatari abatambyi barya ku byera. Nabyo umuntu yabivugaho. Umutambyi ntabwo uri umuntu ifeza. Aha ngaha bari kuvuga ko umutambyi, kusoma ku murongo wa 10 na 11, utari uwo mu batambyi ntakarye ku cyera. Umushyitsi wo mu nzu y'umutambyi cyangwa umukorera ibihembo ntibakarye ku cyera. 11. Ariko umutambyi nagura umuntu ifeza, uwo ajye akiryaho, n'abavukiye mu rugo rwe bajye barya ku byo kurya bye. Amen. Hano urabona ko umuntu utari umutambyi ari kubuzwa kurya ku byera by'Uwiteka. N'umushyitsi wo mu nzu y'umutambyi nawe ari kubibuzwa. Ariko Uwiteka akavuga ngo umutambyi ntabwo uri umuntu ifeza. Ubwo ni esclave n'uwo yaguze nyine. N'umugurano. Yego. Ariko umutambyi ntabwo uri umuntu ifeza, uwo ajye akiryaho, n'abavukiye mu rugo rwe bajye barya ku byo kurya bye. Aha ndashaka kuvuga ikintu gikomeye nanone. Buriya abatambyi, abakozi b'Imana, burya inzu zacu zifite umugisha uyu n'uyu. Kuko urabona ko ababaga batari abatambyi ndetse n'abashyitsi babasuye, abo ntabwo babaga bemerewe kurya ku byera by'Uwiteka. Ariko noneho
umugurano cyangwa se umuntu waguzwe n'umutambyi kimwe n'abantu bavukiye mu rugo rwe, ubwo urumva ni abantu baba mu nzu y'umutambyi, ni mu nzu y'umutambyi, naho umutambyi atuye, abantu baba aho ngaho, abantu babarizwa aho ngaho, abantu babaruriwe aho ngaho, bemerewe kurya ibyera by'Uwiteka nk'uko umutambyi abirya, kuko baba n'urubyaro rwe, kuko baba muri iyo nzu y'umutambyi. Ni ukuvuga ngo inzu y'umutambyi cyangwa se inzu y'umukozi w'Imana cyangwa se inzu y'umuntu ukijijwe, Uwiteka afite ukuntu ayifata nk'iyejejwe. Ni ukuvuga ngo burya mu nzu z'abakozi b'Imana ni nko mu nsengero. Burya iyo Uwiteka abona urusengero akareba n'inzu y'umutambyi y'umukozi w'Imana, abona hombe ari ahantu hejejwe, kuko uwo mukozi w'Imana nyine yavuye mu rusengero ataha iwe. Aho ngaho iwe ataha bihesha amahirwe abantu bose bahaba ko bemererwa kurya ku by'umutambyi nawe yemerewe kurya. Nyamara umushyitsi uje nubwo yaba ari umushyitsi ukomeye gute ntabyemerewe, nubwo yaza ari umushyitsi yenda unakijijwe cyangwa se ufite ukuntu akomeye uku n'uku ntabyemerewe. Ariko umugurano cyangwa se umuntu waguzwe cyangwa wahavukiye yemerewe kubirya. Mbese byerekana ko donc ubuturo bw'umutambyi, aho umutambyi aba, Imana hafata nk'ahantu hejejwe hashobora gukorerwa imirimo iyi n'iyi, yewe n'ibitambo urumva ko byakorerwa nyine bibaye ngombwa. Abakozi b'Imana burya amazu yanyu mumenye ko atunganijwe. Umuntu aje agutakira avuga ati ndarwaye nsengera, akagutanga iwawe, burya uzasenge wumva rwose ko ahubwo asa nk'uwageze mu rusengero, kuko harejejwe. Bireba umutambyi aha ngaha tuvuga mu gihe cya none, bireba umuntu wese ukijijwe. Umuntu wese ukijijwe ni umutambyi. Twagiye tubivuga ngo turi abami n'abatambyi. Abakijijwe bose mu buryo bw'umwuka muri iki gihe bafatwa nk'abami n'abatambyi. Ubwo rero urumva ko mu buturo bw'umutambyi aho hantu haba hejejwe. 17 ariko reka ndebe na hano twahavuga ku murongo wa 14 ngo umuntu narya ku kera atabizi, hariho umutambyi kingana n'ikera yariye yongereho igice cyacyo cya 5. Urumva ushobora kurya ku byera utabizi, utazi ko ari byo, ariko ugomba kuriha ibyo wariye ukongeraho igice cya 5. Aha ngaha Imana bari nk'iduhora, kuko ntabwo bivuze ko yamwica, ntabwo yarabizi, ko yabikoze atabizi. Hari ibyaha burya tugwamo umuntu atabizi cyangwa se bitunguranye gutya. Imana ifite byose ni ibyaha, tugomba kwirinda icyaha icyo ari cyo cyose, ariko Imana ifite ukuntu isesengura icyaha, ukuntu gikozwe, ukuntu cyatangiye, ukuntu cyateguwe. Kuko hari ibyaha bitegurwa, hari ibyaha bimara imyaka abantu babitegura bakazabikora hashize imyaka nk'ingahe. Hari ibyaha umuntu ategura akamara umwaka wose yitegura icyaha. Hari n'ibyaha umuntu ubona yisangamo atazi ukuntu bije, ariko ibyo byose Imana igenda ibisesengura. Nubwo itabura guhana icyaha icyo ari cyo cyose, ariko Imana yimenya intandaro y'icyaha. Burya niyo mpamvu abantu bashobora gukora n'icyaha kimwe, icyaha gisa kuri bombi, ariko Imana ikayibona mu buryo butandukanye. Nubwo bose baba bakeneye imbabazi, ariko Imana ifite ukuntu ibibibona. Ariko twirinde ibyaha by'ibyitumano n'ibitari iby'itumano, byose tubyirinde kuko byose ni ibyaha. Ngo kandi abatambyi ntibakonone ibyera byatuwe n'Abisirayeli. Ni ukuvuga ngo ibintu abatambyi cyangwa se Abisirayeli batanzeho ibitambo cyangwa se ibintu bazanye nk'amaturo y'Uwiteka, ntabwo abatambyi bakwiye kubyonona, kubifata uko biboneye, kubikoresha uko bishakiye. Tubayeho muri iki gihe nko mu nsengero zacu, nk'uko wenda wabona, ariko ntabwo bavuga ko hari aho nabibonye. Ni example nshaka gutanga, gusa n'urugero nshaka gutanga, nk'abantu bagatanga icya 10 cyangwa se bagatanga amaturo, none ugasanga yenda abayobozi b'itorero ayo mafaranga barayafashe, baragenda baguze inzoga, banyoye inzoga. Urumva iki gihe baba bari konona. Icyo nshaka kuvuga, amaturo y'Uwiteka cyangwa se byatanzwe mu cyubahiro cy'Uwiteka cyangwa se bashaka gushimira Uwiteka, ntabwo ababishinzwe
bakwiye gufata ibyo bintu byatanzwe ngo babikoreshe mu buryo butari bwo, babijyane mu bintu bidahesha Imana icyubahiro. Ni ukuvuga ngo bagomba kubaha ibyatanzwe mu rusengero, bigomba kubahwa bigakoreshwa umurimo w'Imana nk'uko biteganijwe kandi mu buryo bwiza bitibwe. Donko Imana irashaka kuvuga yuko abatambyi badakwiye konona gukoresha uko bishakiye no gupfusha ubusa ibyatanzwe n'abakristo, kuko nabo biba byabavunnye kandi bafite impamvu babitanze. Bari gushimira Uwiteka ko yenda barinze nk'ubu ngubu muri iki gihe turimo cy'icyorezo cya coronavirus. Yenda nako si yenda hari abantu bari kuvuga bati nitubona dusimbutse iki cyorezo tuzatanga umuhigo. Hari abari guhigura akaba ati mbonye nsimbutse iki cyorezo n'umuryango wanjye nkabona tubaye amahoro, nzatanga yenda ibihumbi 10 by'amanyarwanda, tuvuge gutyo, cyangwa se amadolari 100 y'amanyamerika. None ugasanga abantu batanze aya maturo cyangwa se iyo mihigo, ugasanga umukozi w'Imana yabonye ayajyanye mu bindi bintu, yenda agiye kwiyubakira inzu ye cyangwa akigurira imodoka ye ku giti cye bitazwi. Mbese n'uvuga ngo abakozi b'Imana bakwiye kutagwa mu mutego wo konona ibiba byatanzwe n'abakristo. Amaturo ibya 10 bikwiye gukoreshwa neza mu buryo bw'umucyo kandi ntihagire ibintu bijyanwa mu ngeso mbi, kuko ibyo ngibyo byitwa konona kandi bashobora kubihanirwa ku buryo bukomeye. Hanyuma muri gukurikiyeho aravuga ku ntenge ziburisha amatungo gutambwa. Hano Uwiteka ari kuvuga ko soma ku murongo wa 17. Uwiteka abwira Mose na 18. Uwiteka abwira Mose ati bwira Aroni n'abana be n'Abayisiraheli bose uti umuntu wo mu nzu ya Isiraheli wese cyangwa wo mu banyamahanga babasuhukiyemo uzatambira Uwiteka igitambo cyo koswa, naho waba umuhigo ahigura cyangwa ari icyatambishwa n'umutima ukunze, azende ikimasa cyangwa isekurume y'intama cyangwa ihene kidafite inenge kugira ngo yemerwe. Urumva ko Uwiteka ari gushaka yuko uzatambira Uwiteka igitambo cyo koswa, ngo naho waba umuhigo ahigura cyangwa ari icyatambishwa n'umutima ukunze, ngo azende. Hano Imana kuvuga ibintu bitatu, yenda batari baza amoko y'ibitambo yakunda gutanga icyo gihe. Hari ikimasa cyangwa isekurume y'intama y'ihene. Urumva ikimasa cyangwa isekurume y'intama cyangwa iy'ihene. Urumva hari isekurume y'intama hakaba n'isekurume y'ihene n'ikimasa nyine. Ibyo ngibyo kugira ngo byemerwe byagomba kuba bidafite inenge. Burya hari ibitambo bishobora gutambwa ariko ntibyemerwe. No mu gihe cya none burya hari ibitambo dushobora gutamba cyangwa gutanga ntibyemerwe. Reka ntange nk'urugero, nk'ubu Bibiliya itubwira neza ko abo Imana yemera ko ari abana b'Imana n'abemeye Yesu nk'umwami n'umukiza bose. Birashoboka ko umuntu yaba ari mu itorero ataremeye Yesu nk'umwami n'umukiza, akaba ari gutanga amaturo, akaba ari gutanga ibya 10, akaba ari gutanga imihigo n'iyi, ariko ntibyemerwe. Kuko impamvu yabyemerwaga nuko byabaga bidafite inenge. Natwe impamvu muri iki gihe dutanga ibitambo cyangwa se ibyo dukora byemerwa nuko dufite ipaje twandikishaho ibyacu, kuko twamaze gukizwa, twandikwa mu gitabo cy'ubugingo, nk'abana b'Imana. Umuntu wese ukijijwe wakiriye Yesu mu bugingo bwe nk'umwami n'umukiza afite ipaje ye, afite aho imirimo ye yandikwa, kuko arazwi mu ijuru, afite ukuntu azwi n'ibyo akoze bifite aho byandikwa. Hari abantu bavunika cyane bakora n'imirimo ye n'ibifitanye y'abakijijwe, bakora imirimo myinshi inakomeye ariko idafite aho yandikwa. Ibyo bikaba bigereranywa n'aba ngaba batambaga ibitambo ariko bifite inenge, agatanga ikimasa cyangwa isekurume y'intama cyangwa y'ihene ariko bifite inenge ntibyemerwe. Muri iki gihe kugira ngo ukora ibintu byose bye kuba bifite inenge nuko ufite Yesu muri wowe. Ni ukuvuga ngo iyo ufite Yesu muri wowe ni nk'ibyo ukora bigira agaciro. Nigeze kubwira abantu
ndavuga ngo ufashe amazeru 6 ukavuga agaciro kayo yose ahwanye na 0 ariko ayo mazeru 6 iyo wanditse rimwe imbere ribanziriza ayo mazeru yose biba miliyoni. nuvuga ngo amazeru agira agaciro yabanjirijwe n'umubare hino. natwe ibyo dukora bigira agaciro iyo bibanzirizwa na Yesu. iyo Yesu ari urufatiro rw'ibyo ukora byose niho bigira agaciro. naho ibyo ukora byose uravunika ariko nta Yesu, uratanga ibya 10 nta Yesu, uratanga amaturo nta Yesu, urafasha abakene nta Yesu, urasura abarwayi nta Yesu, ibyo byose bihwana na 0. ariko iyo wemeye Yesu ukamwakira mu bugingo bwawe niho ibyo ukora byose bigira agaciro. agaciro k'ibyo dukora byose bikagira kubera Yesu, kuko niwe banze, niwe rufatiro, niwe byubatseho byose. bene data mwubakire kuri Yesu, niwe rufatiro rw'ukuri. ibyo mukora byose byubakwe kuri Yesu, naho ubundi muri gutakaza ibyanyu ku busa nta nyungu muteganya kuzabona, ntacyo bitanga. ariko iyo ufite Yesu niho uhesha agaciro ibyo uri gukora byose. njye mbona n'amadini amwe n'amwe, ntabwo nshaka kuvuga ku madini cyane, ariko hari amadini usanga akora ibintu byiza, imirimo myiza, ugasanga banasenga binavunanye cyane, ugasanga ni abantu rwose bigomwa ibintu bimwe na bimwe, ubona rwose hari n'aho babakubita rwose ngo bakosheje. ariko urumva ibyo byose niba ubikora nta Yesu ufite ubanziriza ibyo uri gukora ni 0. kuko ibintu byose bigira agaciro iyo ari Yesu ubibanjirije akaba urufatiro rwabyo. ushobora kumeza ugasoma wari ugeze 20. ariko igifite inenge cyose ntimukagitambe, kuko kizababera igitambo kitakwemerwa. bene data mwe gutamba ibitambo bitakwemerwa, mwe gukora imirimo itakwemerwa, mwe kugira imvune nyinshi zitakwemerwa, ahubwo mubanze mushaka Yesu, niwe banze. noneho ibyo mukora byose bize bisanga Yesu, niho bizagira agaciro. hano rero hepfo baravuga 21 naho hasome. kandi umuntu wese natambira igitambo cy'uko ari amahoro ngo ahigure umuhigo, cyangwa agitambishwa n'umutima ukunze, naho cyaba icyo mu bushyo cyangwa icyo mu mikumbi, gitungane rwose kibone kwemerwa, ntikikagira inenge ikibaho. amen. nta nenge, Imana ntabwo ishaka inenge. ubu rero tugira ubuziranenge iyo dufite Yesu. buriya Yesu niyo mpamvu tumukunda cyane. yatumye abitwaga abanyabyaha twitwa abakiranutsi. yatumye abari bafite inenge twitwa abatagira inenge. yatumye abagawaga duhinduka abashimwa. ubwo rero noneho hano 22 noneho aho Imana kuvuga noneho neza yatoboye ivuga iby'inenge idashaka kumva. impumyi ubwo ni inenge nyine. impumyi cyangwa ikivune, cyavunitse, cyangwa ikivuyeho urugingo. ni ukuvuga ngo gutamba nk'ikimasa kivuyeho urugingo, niyo cyaba kidafite umurizo, niyo cyaba kidafite ihembe, niyo cyaba gifite ihembe rimwe. mbese ni ukuvuga ngo ikintu cyose, itungo ryose cyangwa se igitambo cyose kivuyeho urugingo ntikiba cyemewe. ngo cyangwa ikirwaye ibisebe, urumva n'ibisebe bijemo, ngo cyangwa ikirwaye ibisa n'ubuheri n'ibikoko, ibyo byose ni inenge. ntimukabitambire Uwiteka. ntimukabigire ibitambo bitambirwa Uwiteka, bigakongorerwa n'umuriro ku gicaniro. urumva ibi byose rero, reka nagende dusubiremo abaduteze amatwi bumva ibyo ari byo. impumyi cyangwa ikivune, cyangwa ikivuyeho urugingo, cyangwa ikirwaye ibisebe, cyangwa ikirwaye ibisa n'ubuheri n'ibikoko, ntimukabitambire Uwiteka. ntimukabigire ibitambo bitambirwa Uwiteka, bigakongorerwa n'umuriro ku gicaniro. ko ikimasa cyangwa umwana w'intama gifite urugingo rw'ikirenga, uruvuga ngo gifite intoki yenda nako gifite
gifite urugingo rurenga ku ngingo zagombye kuba ziriho. Ubwo mushatse mwashaka, ariko tuvuga nk'umuntu ufite intoki eshanu ziriho kakandi ziriho akaregeya, ubwo ni inenge. Mbese ni ibintu nk'ibyo ngibyo. Ni ukuvuga ngo ni ukuvuga ngo ikimasa cyangwa umwana w'intama gifite urugingo rw'ikirenga, ubwo ni nk'akaregeya cyangwa amatwi abiri ku ruhande rumwe, kuko n'ubundi busanzwe ni amatwi abiri, ariko ndavuga abiri ku ruhande rumwe bakaba babaye atatu. Cyangwa rugufi, urumva kugira nk'ukuguru kugufi ikagenda icumbagira. Urumva niba ihene ifite ukuguru kugufi byanze bikunze igenda icumbagira. Mu yandi magambo ngo numva ibicumbagira byose, cyangwa se ifite iki, mbese murabyumva namwe ngo cyangwa rugufi, subiremo, ikimasa cyangwa umwana w'intama gifite urugingo rw'ikirenga cyangwa rugufi, wemererwa kugitambishwa n'umutima ukunze, ariko ntikizemerwa ngo ugihiguze umuhigo. Urumva ko hepfo hari ibintu byanditseho, mbisome ko biranditse ngo gifite amabya yahombanye cyangwa yamenetse cyangwa yajajaguritse cyangwa yashahuwe, ntimukagitambire Uwiteka, ntimuzagenzereze mutyo mu gihugu cyanyu. Urumva ko itungo ryagomba kuba ryuzuye, rifite n'izo ngingo mvuze zitunganye zimeze neza. Ariko bimpaye gutekereza, hari aho bavuga ko hari abantu berezwa umurimo w'Imana ntibazashake, ariko bagomba kuba ari bazima. Bagomba kuba ari bazima nyine. Urumva nabyo bifite miningi yuko Uwiteka utamuha ibintu bifite inenge. Abakozi b'Imana nabo bagomba kuba ari bazima, cyangwa akazabaho atashatse ariko ari muzima, atakuvuga ngo ahungiyemo ko n'ubundi abona ibintu byazambye. Umutwe ukurikiyeho uravuga ngo andi mategeko y'ibitambo. Uwiteka abwira Mose ati, inka cyangwa intama cyangwa ihene nivuka ijye yonkeshwa iminsi 7. Iminsi 7, karindwi hanyuma karindwi bisobanura ukuzura kw'Imana. Nuvuga 7 ni umubare wubashywe cyane, usobanura kuzura kw'Imana. Ngo izonkeshwa nyine iminsi 7, uhereye ku munsi wa 8 izemerwa kwitambirwa Uwiteka, igakongorwa n'umuriro. Naho yaba inka cyangwa intama, ntimukazibagane n'izazo ku munsi umwe. Urumva kubagana inka n'umwana wayo ku munsi umwe ntibyari byemewe. Kandi nimutambira Uwiteka igitambo cy'ishimwe, mujye mugitamba uburyo butuma mwemerwa. Mbese tujye dukora ibintu byose ku buryo byemerwa. Natwe ubwacu tubanze twemerwe. Kandi kwemerwa kwacu ni ukwakira Yesu mu bugingo bwacu, tukamwizera nk'umwami n'umukiza, tukamusaba imbabazi, akatweza, akadutunganya kubw'amaraso ye, tukemerwa. Gushaka ko ibitambo byemerwa tutemewe ntabwo ari byo. Tugomba kubanza tukemerwa, n'ibitambo byacu noneho bikagenda byemewe, ariko bitanzwe n'abantu bemewe. Ku munsi cyatambiweho aba ari wo mukirya, ntimukagire icyo musigaza ngo kirare ndi Uwiteka. Nuko mujye mwitondera amategeko yanjye, muyumvire ndi Uwiteka. Ahangaha iyo bavuga ngo ndi Uwiteka ni indahiro, ni nko gusinya. Nuko mujye mwitondera amategeko yanjye, muyumvire ndi Uwiteka. Ubu ngubu kwitondera amategeko y'Uwiteka, iyo tubisobanura muri iki gihe turimo, nuko umuntu aba yakiriye Yesu mu bugingo bwe, kuko ntabwo ushobora kuvuga ngo tumenyere amategeko y'Uwiteka udafite Yesu mu bugingo bwawe. Niyo mpamvu mu Bakorinto igice cya 1 umurongo wa 30 havuga ngo niba waduhindukiye ubwenge buva ku Mana no kwezwa no gucungurwa no gukiranuka. Urumva no kuvuga ngo
kwitondera amategeko y'Uwiteka bisobanura yuko uwo muntu aba afite Yesu mu bugingo bwe, kuko Yesu niwe wasohoje amategeko y'Imana. Bityo iyo wakiriye Yesu uba wakiriye gusohoza amategeko bidakozwe nawe, ahubwo byakozwe na Yesu ku musaraba. yarabirangije ari no mpamvu yabihaniwe, avuga ko byose agize gute abirangije. Uvuga ngo iyo wakiriye Yesu rero uba ukemuye ikibazo. Kujya muri za detaye nyinshi si ngombwa, burya iyo wakiriye Yesu mu bugingo bwawe habakemutse ibintu byinshi bimutanazi. Yego. Imivumo ituvaho, ibyaha bituvaho, kurimbuka kutuvaho, kurebwa nabi n'Imana bituvaho. Hari ibintu byinshi biza, imigisha y'Imana ituzaho, uburinzi bw'Imana butuzaho, gushyira ubwoba bituzamo. Urumva hari imbaraga z'umwuka zituzamo. Hari byinshi bikorwa. Urumva mwakira Yesu mu bugingo bwanyu niwe gisubizo. Ngo ntimugasuzuguze izina ryanjye ryera kugira ngo nerezwe hagati mu Bisirayeli. Urumva Uwiteka yashaka kwerezwa hagati mu Bisirayeli mu gihe batasuzuguje izina rye. Uwiteka yumva aguwe neza, yari mu bwoko bumwemera gutyo, bumuha agaciro, bumwubaha. Uwiteka yaje mu rugo rwawe agasanga mwese mumwubaha, yumva yerejwe mu rugo rwawe mwene data. Ahangaha Uwiteka ari kuvuga ngo ntimugasuzuguze izina ryanjye ryera kugira ngo nerezwe hagati mu Bisirayeli. Ahangaha reka noneho mvuge ngo ntugasuzuguze izina ry'Uwiteka Imana, mwene data wonyumva, kugira ngo Uwiteka yerezwe hagati mu rugo rwawe, mu rugo iwawe. Kugira ngo Uwiteka yerezwe mu gihugu cyawe, kugira ngo Uwiteka yerezwe muri caca yawe. Nuvuga duharanire duhirimbanire kugira ngo Uwiteka yerezwe muri sifere turimo, mbese aho tubarizwa. Mu rugo rwawe Uwiteka aherezwe, kuko utamusuzuguje. Mwe gusuzuguza Uwiteka mu ngo zanyu, mwe gusuzuguza Uwiteka mu itorero ryanyu, mwe gusuzuguza Uwiteka mu gihugu cyanyu, mwe gusuzuguza Uwiteka ku mashuri mwigamo, mwe gusuzuguza Uwiteka mu kazi mukoramo, mwe gusuzuguza Uwiteka aho mugenda, mwe gusuzuguza Uwiteka kuri social media, mwe gusuzuguza Uwiteka kuri Facebook, mwe gusuzuguza Uwiteka ahantu hose kuri za WhatsApp, mwe gusuzuguza Uwiteka Instagram, mwe gusuzuguza Uwiteka kuri Twitter, mwe gusuzuguza Uwiteka ahantu hose social media. Ubu ngubu noneho abantu bicaye no mu ngo zabo, guma mu rugo iratuma abantu batagenda cyane. Abantu ni Facebook, WhatsApp, twa message, YouTube, ibintu byose. Ngo Uwiteka akavuga ngo reka mbisubiramo kugiye no gusoza, ngo ntimugasuzuguze izina ryanjye ryera kugira ngo nerezwe hagati mu Bisirayeli. Hagati mu Bisirayeli kanasimbuze groupe urimo ya WhatsApp, kamasimbuze urugo rwawe, kamasimbuze church yawe, kamasimbuze inshuti zawe. Uwiteka ashaka ko yerezwa aho hantu ubarizwa. Ntabwo zi influence cyangwa se aho ubarizwa cyane. Mu rugo rwawe urahabarizwa byanze bikunze. Aho hantu Uwiteka ashaka ko utahamuteshereza agaciro, ngo ntuzamusuzuguze iwawe mu rugo, ntuzasuzuguze Uwiteka mu itorero ryawe, ntuzasuzuguze Uwiteka mu gihugu urimo, ntuzasuzuguze Uwiteka kuri social media, kuri WhatsApp, ntuzasuzuguze Uwiteka kuri Facebook, ntuzasuzuguze Uwiteka kuri za message wohereza. Aho hantu hose Uwiteka ashaka kuherezwa. Kandi impamvu yavugaga ati abantu bakuye mu gihugu cya Egiputa mu by'ukuri bakwiye kuba abantu bazirikana icyo nabakoreye. Urebye ku murongo wa 31 kugeza 33, Abisirayeli bagomba gukora ibi bintu cyane bagaterwa umwete wo kubikora bitewe nuko Uwiteka nyine akwiye kubahwa. Ariko nanone cyane bigaterwa nuko Uwiteka yagaragaje ubuntu yabagiriye n'urukundo yabagiriye, abavana
mu gihugu cya Egiputa. Yes. Mwene data, Imana yakuvanye mu byaha, Imana yakuvanye mu basinzi, umuntu ukibazwa mu basinzi, Imana yakuvanye mu bantu b'abagambanyi, Imana yakuvanye mu bantu b'abagome, Imana yakuvanye mu bantu mu nshuti mbi, Imana yakuvanye ahantu habi, Imana yakuvanye mu mwijima, Imana yaguhaye agakiza. Uvuga Yesu, warakijijwe, uza agaciro k'amaraso ya Yesu, uza agaciro ko kuzaba mu ijuru. Hari byinshi Imana yagukijije. Imana yakuvanye mu rupfu agomba gupfa uri muzima. Imana yakukiriye neza mu buryo butandukanye. Ibyo byose bikwiye kukubera impamvu ifatika yo kugira ngo umwubahe, umuheshe icyubahiro ahantu hose ubarizwa. Impumuro yawe yumvikana ahantu hose ubarizwa. Aho unyuze bavuga bati hanyuze umukozi w'Imana, uwo muganiriye bavuga ati umukozi w'Imana. Abantu bose babasha kukugeraho batangura umukozi w'Imana cyangwa se umuntu ukijijwe. Iyi mpumuro ya Yesu ikwiye kumvikana ku bantu bose babashije kukugeraho. Duheshe Imana icyubahiro kandi Yesu azaduha imigisha. Ndetse muri iki gihe cy'icyorezo ndababwiza ukuri kuri ijambo ry'Imana ko hari benshi bazarindwa, barinzwe cyane nuko bahaye Imana icyubahiro, bakaguma mu Mana neza, bakavuga Yesu neza, bakamwamamaza, bagakomeza abandi, bakamwubaha. Hari abantu benshi bazarindwa n'ibintu nk'ibyo ngibyo muri iki gihe cy'icyorezo. Mwegere Imana, mushobora kwegera Imana, mwiteganyirize, muhakwe ku Mana, mwegere Imana, muhakwe ku Mana. Imana ihakwaho bigakunda. Muhakwe ku Mana, muyegere, mbese muha abana beza, abana b'Imana bubaha. Murebe ngo Imana yadukoreye ibitangaza kuri iyi si. Birashoboka rwose ko Imana yatunezeza muri iki gihe kiri imbere gitoya cyegereje. Birashoboka rwose ko Imana yaduhoza amarira twarize. Birashoboka rwose ko Imana yatwereka isura nshya y'isi. Tukagira isi twishimiye kubamo, tukagira isi twumva tuzabaho ejo, tukagira isi twumva tubona mbere tuguwe neza ko twubaha Imana, tunezeza Imana, tuyesha icyubahiro. Nena kadusenga Imana. Mwami Imana, turagushima cyane kubw'ijambo ryiza utubwiye. Turagushima Mana ko mu gihe nk'iki mu minsi duhagazemo ntabwo waturetse, ntabwo wacecetse, ntabwo watwimye mu maso hawe. Turi kumwe Mana, turi kumwe mu ijambo ryawe, turakumva, turakubona. Uri Imana igaragara, uri Imana ikora ibigaragara. Kuba tugihumeka umwuka w'abazima ni uko uturinze, ni uko utubereye maso. Kuba twumva ijambo ryawe, kuba tuvuga bikemera, ibi byose ni ukubera wowe Mana. Turagushima. Turagushima rero uyu mwanya mwiza tumaranye kuri Radio Kwizera. Turagushimira ijambo ryawe ryiza, turagushimira impuguro zawe nziza. Turagushima Mana, mu bihe byose turagushima. Igihe cyose uri Imana, uri Imana nziza. Igihe cyose uri Imana nziza. Uri Imana ikora ibyiza, uri Imana idukunda, uri Imana ukunda ubwoko bwawe. Uri Imana twiringira, uri Imana twiringira, kandi kukwiringira ntabwo bijya bidukoza isoni, nta nubwo bizadukoza isoni, kuko warirahiye bavuga ngo bakwiringira ntabwo bazakorwa n'isoni. Naho duhagaze ntituzigera dukorwa n'isoni, nta nicyo tugomba gutinya, kuko turi mu bwihisho bwawe Mwami. Tubereye umutabazi, tubereye ubwihisho. Ni nayo mpamvu Mwami dukomeye, tunezerewe. Na mu bikomeye turishima, no mu byago turaririmba, kubera ko uri Imana. Uri Imana idahinduka, uri Imana ihoraho, uzahoraho igihe cyose. Nta kiguhindura, nta guhindurwa n'ibihe. Isi irahinduka, agahindurwa n'ibihe. Abantu barahinduka, bagahindurwa n'ibihe. Ariko uri Imana idahindurwa n'ibihe. Uri Imana y'ibihe byose, uri Imana ikomeye. Igihe cyose urakora. Niyo mpamvu natwe tuzahora tugushima. Turagushima rero ko wadutoranije. Turagushima mu bihe nk'ibi Mwami ko wadushyizemo ijambo ryawe. Ni ibintu bidushimisha, ni ibintu bitunezeza, kuko warabibonye ko mu gihe nk'iki Mwami tuzaba umuyoboro wo kugira ngo Mwami ucishe mu ijambo ryawe. Twarabikwemereye, natwe turacyanabikomeje. Igihe kidutije kubaho tuzakomeza kukuvugira Mwami, no kwamamaza gukomera kwawe. Nuko rero nawe ukomeze kuba mu ruhande rwacu, no kuturinda, no kuturindira imiryango Mwami Yesu. Kandi utabara isi mu gihe nk'iki, kuko ubutabazi buri kuri wowe. Ni wewe wenyine uzakiza iki kibazo, ni wewe wenyine uzakuraho iki cyorezo, ni wewe wenyine uzahagarika iyi coronavirusi, ni wewe wenyine uzayihagarika. Ni wowe wenyine, ni wowe wenyine, ni wewe wenyine uzayihagarika. Icyo nicyo twiringiye. Isaha yawe ntabwo tuyizi, ntabwo tuzi isaha uzabikorera, gusa icyo duhamye tuzashidikanya nuko ari wowe uzabikora. Ni wowe Mwami Imana, ni wowe uzahagarika iki cyorezo.
turakwiringiye rero turakwizeye ni ukuri uduhe guhagarara muri uwo mwanya kandi uduhe guhagarara tugukomeyeho cyane tukubayeho akaramata kuko ni wowe wenyine utanga ihumure, ni wowe utanga amahoro, ni wowe utanga kubaho, ni wowe utanga umunezero, ni wowe umara ubwoba, ni wowe mwami ufite ubuzima bwacu mu biganza byawe. Urakoze rero kubw'ijambo ryiza utubwiye, urakoze kubw'amabwiriza utanze, urakoze mwami kubwira abantu kwera kutagira inenge, icyama abantu bakabyumva bakareka inenge bakava mu bibi, nawe ugakora imirimo n'ibitangaza abantu bakabibona. Urakoze Mana yacu, urakoze kubw'ijambo ryiza utubwiye, reka rigishore imizi mu baryumva, reka benshi bakomezwe naryo kandi bahindurwe naryo, kandi icyubahiro cyose kibi cyawe, byose tubisabye mu izina rya Yesu. Nzayivuga ineza yawe mwami, aho nzaba ndi hose, mu mahanga no mu batakuzi, iyo neza nzayivuga, nzavuga kugira neza kwawe aho nzaba hose, mu mahanga no mu batakuzi, iyo neza nzayiririmba, nzavuga iyo neza, nzavuga iyo neza, nzavuga iyo neza iriho. Sizaceceka kandi sizatuza kwamamaza iyo neza yangiriye, nzavuga iyo neza mu bakomeye bose, nzayiririmba iyo neza, sizaceceka kwamamaza iyo neza, nzavuga iyo neza yangiye. Umutima wanjye wuzuye indirimbo nyinshi zo gushima ibyo wankoreye, nari ndituro mfite ryo gutura, akira umutima utegeke umutima wanjye wuzuye indirimbo nyinshi zo gushima ibyo wankoreye, nari ndituro ryo kugutura, uhaye umutima utegeke, nzayivuga, nzayivuga ineza yawe, nzavuga imirimo wawe, iyo neza nzayivuga, nzavuga iyo neza, nzayivuga ineza yawe, imirimo ikomeye mu buzima bwanjye, aho nzaba ndi hose, mu mahanga no mu batakuzi, iyo neza nzayivuga, iyo neza nzayivuga,
neza yagiye zavuga iyo neza zavuga iyo neza oya sizategeka iriho zavuga zayiririmba iyi ni radiyo kwizera, radiyo y'ivugabutumwa ku isi yose, ni radiyo ya gikristo igamije ko abantu bo ku isi yose bamenya yesu kristo, bizera yesu kristo, bubaha yesu kristo kandi bakunda yesu kristo. Radiyo kwizera ivugira muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika.